Sheri wanjye mukundira kankunda cyo ni cyambere. Icya kabiri sheri wanjye mukundira imyambarire ye. Ese y'amafaranga vanse yi. Nyine ndavuga mbere yo mukora ubukwe agusaba ko muryamana. Ubwo se ubwo bwawe kibaye huko. Byabiraje. Abikubwiye byagenda gute? Cyakoze yamvanye mu murenge niranya nandi kuyireba hari abayiziritse iwacu nagenda. Iyo vanse nayimuha. Nasukundanye n'umuntu ukwezi kumwe cy'amezi 2 ngo vanse. Shiri! Ugiye kuvuga ye. Ndagukunda. Tuzakuzamuka we. Yaka dogiteri yavuze ko iyo nimbaza ngwino hano. Ngwino yaka. Yaka ngwino. Dogiteri yavuze ko iyo ndirimbo aza yiririmbe witonze. Dogiteri yakwemera ko Tuzugura abayobozi tuzakuzamuka. Yewe biruwanya tuzakuzamuka we. Suzugura abakuru tuzakuzamuka we. Akabwira umusore ngo ndagukumbuye. Ese abagukumbuye mu biki? Ashaka kugukumbura mumaze igihe mutabonana. Abeshize ko ariko ari no kumukumbura kwaje kwapura. Kwaje kwapura kwaceka kwa ndani. Kera umuco utarajya kera. Umuntu yajyaga muri wese. Nta nubwo yirindaga kujya muri wese mu bisambu. Hari umuntu wavuye ku Gikongoro yagiye kwituma agendiye kubivuga. So nitwa Gasore Pacifique inyanja y'amahoro abenshi muranzi. Ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku Mashyuza ni Rubavu hani Gisenyi. Na ahantu heza hameze neza hari ifi nziza iryoshye muntu waba uturutse hagana ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa ndakubwiye hano Amazing ku Mashyuza Amazing Beach. Na hanga urabona ko mvuye no mu mazi uroga hari ubwato urumva bakagutembereza ikiyaga cyose ebana antuka vraiment muntu utaziyakirira hano ebana unapoteza mujye mwishima mukiriho ubuzima ni bugufashe tuzapfa tubisige nzovugira icyo babwira. Nanjye nitwa Bahizi Venosti Nzovo alias Maître Nzovo. Nanjye ndi hano Igisenyi ku mazi Amazing Beach hano ku Mashyuza. Hano haba isamake iryoshye cyane. Isamake no ya mbere. Noneho bagukora agafiriti noneho bagukora ibyo bita micopo ibintu byose birahari kuko bakurobera isamake bayivanye mu Kivu bakayivanamo ihiye ugahita mu mavuta ugahita buri wese waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu baragutembereza antuka vraiment muntu uturutse Kigali muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda yakirira hano Amazing Beach ku Mashyuza ni imbere ya Brasserie gato kidogo. Yes, reka nizere ko umeze neza dukurikirana umunsi ku munsi uko subscribe n'ubishimye cyane utarikora ibintu mwanya kugira ngo uyikore ujye baje gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye n'ibicece mu gace mwami byashiwe ni mpamvu mu bice bigiye bitandukanye ndabemera cyane muri mudukurikirana umunsi kundi abadiaspora mwese muri rusange mwumva uri mu Kinyarwanda ndabasuje kandi turanabishimira cyane. Ndi kumwe na Vava ndetse na n'umusheri we tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ariko babwira nti reka munyarukire kuri Amazing Beach hariya i Rubavu utambutse gatoya kuri Bralirwa cyangwa hariya Brasserie unyarukireyo ugende ujye kurya ifi nziza ndetse woge hari byinshi bigiye bitandukanye hari ibintu byiza bigiye bitandukanye kuruhuka neza koga hafi y'Amashyuza ubundi ubashe kwenjoyinga ubuzima babashe kugenda neza cyane. Baravuga ngo n'imye apfa nk'uyiyahuye kandi ubuzima budafite ubuzima nta kintu bumaze. Kurikirana iyi video ubundi uduhamagare tukuyobore ibintu bibashe kugenda neza cyane. Vava umeze neza? Meze neza cyane mu Mashyuza yahe mu Bugarami wacu. Amashyuza ya Rubavu. Kuri Brasserie.
kwa West sha Haguye kwa tuzajyeyo ryari uheruka kujya ku mashyuza ryari sha ntabwo meruka yamerutse yama inama merutse yama inama West ese baramwituye wapi sindajyayo kumushimira baravuga ngo mu muco wa kinyarwanda tugomba gushima no gushimira ntabwo wigeze ujyayo ntabwo nigeze njyayo ariko nzajyayo da nta kirarenga impano y'Imana ngo nuko kwa West ariko nuko kwa West se ngo yingo iranambwiye ngo bagira icyo bapfana okay ni byiza cyane ariko se ari amafaranga barayaguhaye cyangwa ni ukuri njye rwose ririya dolari naribonye kuri ntabwo ari igihugu barongeye bararinyaka bampa amanyarwanda reka yampaye nka data ubwo si igihuha cyatari bro umeze sawa ni sawa ibintu ni fresh kabisa uri umushyitsi kuri sawa sawa show ariko vava n'umusangwa ariko kuva ari umusangwa uhari muri kumwe muri bamwe ni fresh sana ntago nawe ubwo tugomba kukwakira oya nivyo kabisa ya tuganire nta kibazo baza kwihangana dufite mikoro imwe oya nta kibazo nta kibazo ni ukuyisaranganya bava amikoro vava akwakire nk'umuntu usanzwe kuri sasasho Yeah. uri mushya mwakire vava rero ndamwakiriye keretse niba ari hano kuri sawa sawa ariko kuri iyi mihanda arahamenyereye yego abantu benshi baramuzi ariko uyu nguyu Kiroso ni inshuti yanjye kuva kera najyaga mubwira ni sheri Kiroso ni umuntu ukina uwuhe hanyuma rero nkambwira ngo uzaze tujye kumureba nibwo ejo bundi twazaga kukureba ubu ni ubwa kabiri muhuye gusa kuri cano ho ni ubwa mbere turamwakiriye cyane ni inshuti yanjye ikomeye mu buzima busanzwe uramwakiriye ya murakoze kunyakira kuri sawa sawa TV ya nanjye bikaba binshimishije uri mushya nubwo twakwakira ariko ibwira abantu badukurikiye ya amazina yanjye ni Shami Romeo alias known as Dr. M nkaba nkora production audio music ya n'ibindi byinshi okay aho ni fresh sana hari abantu bazakurikirana iki kiganiro bakeneye izo serivisi utanga mu kiganiro turi buze kugirana cyangwa nko dutangiye turaza kugana kuri byinshi bitandukanye no utanga contact zawe kugira ngo uzafashe abo bantu bakeneye iyo serivisi utanga uraza kugira dogita ubundi dogiteri tuzi ko dogiteri ni ntuzi biri hejuru kandi dogiteri bifite ubusobanuro bwinshi mu dogiteri bwawe bisobanuye iki ya doctor yanjye ni mbese ni muri byerekeye na music ko ni music doctor nuva ndi muganga w'umuziki naje kuwuvura waje kuvura umuziki naje kuwuvura pe ahantu bari barawishe waje kuwugangahura cyane no kuwugangahura neza no kuwugangahura ni ukuwuhonora ariko bavuga hari abantu bashobora kuba batese uyu mujama indirimbo yakoze indirimbo agiye gukora ziba zizwi indirimbo agiye gukora nk'izizwi n'izihe ya harimo ni nyinshi gusa iza mbere ni za kera haciyemo igihe ko natangiye zamani harimo nk'indirimbo ya Jay Polly iriya Day for Day ni njye wayicuranze ariko irangizwa na Junior Multi System RIP mani mu iruko ridashira ari no mu bantu banyigishije buriya ari mu bantu banyigishije kabisa ngo Day for Day nuko ivuga se maze kugera mu gisimenti mpura n'umwana w'umunyamuryango wa Jay Polly ubu witwa Marina niwo bacu urambwa atari kuva rero hagarara nkwibwire nge ndi umufamiliye wanyu yego nese uri umufamiliye wacu gute ati njyewe ati nitwa Marina noneho Jay Polly amubereye musaza we wo kwa se wabo nyine ni mushiki wa Jay Polly wo kwa se wabo sha numva ahisa nyibutsa Jay Polly reka twakire Nzovu yaka ngwino hano none se ko muje kumujugunya mu kiganiro yaka turashaka ko
uyisuza mu kiganiro ririmba iyi ndirimbo hari indirimbo dushaka kuturirimba turirimbire yewe biruhanya tuza kuzamuka wasuzuguye nzovu tuza kuzamuka yewe biruhanya tuza kuzamuka we yewe biruhanya tuza kuzamuka yakamwana kuzamuka yewe biruhanya tuza kuzamuka we yewe biruhanya tuza kuzamuka yaka dogiteri yavuze ko iyo ndirimbo aza ngwino hano ngwino yaka ngwino dogiteri yavuze ko iyo ndirimbo aza yiririmbe witonze dogiteri yakwemera ko suzugura abayobozi tuza kuzamuka yewe biruhanya tuza kuzamuka we suzugura abakuru tuza kuzamuka we yewe biruhanya tuza kuzamuka we okay dogiteri iyo ndirimbo yaka urayumva gute indirimbo ni nziza cyane ahubwo tugomba kuyikora bitarenze igihe niwe mufasha wawe dogita tugushingiye uyu ni mushiki wanjye byandika nango igihumbi dogita dogita umubwiye ngo uzamuhike zamuhiki nzamuha umugeni nanjye ama inkwano rega twara ko warize ngo utange amafaranga y'ishuri inyamasheke bawicaye ku mwana wicaye n'ubundi vava ngende umusaza w'imyaka 51 vava uri umwana w'imyaka 20 narakubyaye uramubyaye namubyaye niyo mpamvu dogita ngomba kumushyingira ariko nawe ntabwo twebwe dushaka ceceka mvuge ntabwo dushaka nk'abandi hano yanashatse mu bakonyine abakonye nge barambwiye ngo nzatera imijugujugu ubuse aka kaboko kanjye n'inka zinga n'ebyiri ariko vava nawe numvise ko iwanyu Nyamasheke ngo ibyo mutahana ngo ni matora niki n'injerekani n'ibiki masorora amasafuriye biki byose ese kwa dogita amakuvurere umva kwa dogita ndakubujije ntuzagire ibyo utana dogita n'umukire n'ubundi asanzwe matora yiryamaho araniyorosa wowe uzamuzanira urukundo azagira gute icyo gihe turahazi kwa dogita dogita nta mwana ngiye nkwatse natwe umugore wacu umwana wacu nta kirazatahana iwawe ibisoro n'ubundi usanzwe warura ibyo ku meza ibisoro birahari amasafuriya matora yifite amashuka tugomba kugura amatora yo kumwe idahinwa niyo tuzatahana ese ntayifite ntayifite ariko nanjye nzatahana indi ubwo se nimubona abashyitsi nabo muzamubaraza ko tuzajya tuzigangikaho zose ari ebyiri zova harimo iki mugangika ariko vava reka nkubaze uziko vava akiri muri ya mvugo nyandagazi ngo kugangika hagangika amayibo bakajya munsi y'ikiraro kwa dogita uzagangika zagangika da none avango gutembagara hatembagara arakanije wundi wakoze wavuzeho arakanije wundi vava wavuzeho ngo uhamagara umuntu ngo ndire harya ngo ni marigari ngo bite nuza intera inde gororiye gogorori abari barakunze kari akantu birajya mu cyaro si wacu kwa kundi nyine tuba duturanyeho twebwe iwacu shari nabyuze barakumvise uravuga ngo gorori tugende kuvumba mvuyeyo none se vava gukoronga gukoronga urabizi gutukana umwe agahagara ku musozi agatuka undi hamagara sheri wawe twumve sheri ugiye kuvuga ye ndagukunda ndagukumbuye mu cyaro rwose barakasa mutwe ngokorori tujye kurepeta
akantu katiye muri iyi minsi umusore akabwira umukobwa cyangwa umukobwa akabwira umusore ngo ndagukumbuye ese abagukumbuye mu biki ashaka kugukumbura mumaze igihe mutabonana abenshi se ko ariko ari no kumukumbura kwaje kwapura kwaje kwapura kwa chekacheke kwa ndani urazi kwa chekecheke ngo ni kwa chekachekera ngo ni kwa chekacheka kwa ndani none abantu bagerageza gukora ku mabuno imbere ya kamera mwabantu mu byihane baziwe nimba tubeshye mu mutiba ngo bita fani ibyawe nabyo nayisha na yakamwana nanjye nagarukiye kuri brigade fani sinzi fani ashaka kwagiye muri toilette nawe ndimo kureba ariko gweye bava gweye chance of you wakurura ngo nabo mu cyaro umunyambiriri w'abatebo ntibanyumve nabi hari abantu bavuga ku gikongoro babo abatebo ni ku gikongoro tururururu burijana ngo bashinduga ibavareka ngwe noneho ngo kubita gaparu byabaye ndebe irayira umutipe yavuye ibunyambiriri acuruza imisambi nibyo bita inkoko ajye kunya gwino uyu muntu nari mukumbuye gwino musuhuza sasa nyine uraho neza yego derukana nambaye abasirika ngiye mitamvamo uzafande nterera isari niwe urarinere ntabwo ari mutezi ntabwo nagutera isari nutabikoze n'akazi kawe reka nambabwire derukana nambaye iby'icyatsi usigafona mukuru uyu sura vavura mukunda se iyi cyane ni mushiki wanjye muririmbira akarimbo gatoya cyane mu ncamake mu ncamake alifete tuyo alifese ngo nyine ngo akarengane kari mu isi ibigerageza biri mu isi akarengane kari mu isi kuburara ukabwirirwa ugashakisha ugashoberwa abandi barya bagasingaza birababaze kubita utababarira umubabaro wanjye ni Yesu warindiriye ijuru ryanjye rito uyumva ufite mu kiganza ndayizi reka nkwibarize naragukunze kandi ngo ushaka umudiyesiporo aya ngo afite isezerano ry'umugore umuzungu ashaka umudiyesiporo umudisipora n'umuzungu biratandukanye umudisipora ni umuntu uri mu gihugu cyo muri Amerika yaravuye mu gihugu cye ari umuntu ari umwirabura ariko umuzungu aba ari umuzungu umudiyesiporo umugore we vavaze ko arinze ntibamwemera yegora yese ndamuzungu ese wansabye rukeya mba nararukwemereye musabye urukundo oya vava vugisha ukwe cyagihe umbwira ati ngwino dusangire ifi yari kuriya fi uriya mukozi wese yarayinkoresheje mbona ni nini nk'abantu twaturukanye i Kigali rero kureba undi wumva kuko wari wankunze ariko mana waduciye amazi urabona adafite umusheri mwiza urabona amazi gusa se ahubwo urabona ubonye umugabo wiwe nta kibazo wamushuze umugabo we ariko nkabaca amafaranga kandi ari inshuti zawe ibihumbi 200 none se amafaranga 200 reka 200 ariko umva mubyine na nzovu turebe mubyine na nzovu akira acyankuremere akira ariko arakuremeye nibyo yatse ntabwo utaye ikibuno kiri guhinda umuriro ra oya kereka ipantaro niho umugongo wose ntabwo guturikaga nizo zigashirira umugongo ntabwo guturikaga n'abandi baba babuze ipantaro iracika ipantaro nizo zigashirira nawe ngiye nta kibazo umugongo nta kibazo urakomeye oya nta kibazo ese tubwire ubunyambere uzabaririmbira akahe karirimbo
uzabarambira akahe karimbo nibakora ubukwe nibakora ubukwe oya nzayitegura Uzayibahangira. ntabwo wahita uyivugira aho ngaho. urabona na inshuti zawe n'abavandimwe nanjye bagiye kurushinga ruzaburutanganiza mwaza amata ku ruhimbi. uruhimbi ni iki uruhimbi ni iki ugiye kurinda usashe ufite imyaka 40 hafi 50 uruhimbi oya mfite imyaka 18 20 yayikatiye noneho ntabwo urutubwira iby'ubunyambiriri nawe aho kucyo bikunda ngeraga nkunda mu bunyambiriri ubunyambo uhegereye n'iwanyu aho mu bunyambo mu bufundi ubunyambiriri ngo mwacuruzaga imisambi ndetse narabaye ngenda umunyenyanza ahubwo bazaga iwacu bazanye imisambi imisambi n'inkoko n'ibirisi abanyambiriri ni ku Gikongoro wavuge nabi do wavuge nabi turuka suyo ngo dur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 u babura amafaranga bakazinuga babona ijana ngo turakize durura dandandandanda ubu ari nyarudinde bayituye hasi ndabeshya nimba ari igicurangwa tuzakize nimba niyo ntuzayo siri muzima ara siri muzima oya nta kibazo njyewe niyo mana yanjye uzashingirwa ryari iryo sezerano ryawe uzashingirwa ryari shari wawe se w'umuzungu uzajya umubwira ngo iki uzajya umusuhuza ngo iki mu cyongereza my friend have so much how are you ufite none bava ntabyo yashobora kasamutwe good morning good morning isa n'inyuma ya saa sita cyangwa imbere ya saa sita good morning ni mu gitondo mwaramutse good afite none saa sita ni ma saa sita uzajya umusuhuza naho ni mugoroba mbese se kimwe byose ni kimwe byose ni kimwe good afite none ni nyuma ya saa sita ese ndi kuvuga ni mugoroba nijoro nimwe mubizi nyadini twagira ngo dusuhuze reka tukureke tube tuganira sawa nari nkukumbuye ariko ukumbura ni kwishi nzovu ngwino aho wari uri usobanura bava ngo arashaka kumusobanura ibyo ku Gikongoro ko ntiwavuge nabi ku Gikongoro se navuga nawe kandi ari uvuka abikata ku Gikongoro vava ni wakomoka nubwo yaje gutura inyamasheke ariko nawe nyirakuru sekuru wa sekuru we nawe ni wakomoka uze navuga nabi gute sogokuru wa sekuru ngaho oya bahita ku Gikongoro urenze mu cyane ku Gikongoro sogokuru wavuga ku Gikongoro sogokuru avuka ku Gikongoro yaje nyine aje ari kugira yaje gukamira inka z'abahindura bamwitura kumuha inka yakamaga inka z'abahindura akanaziragira hanyuma rero aza kugura isambu nini iva mu kabandi gataha iyo kubahindura aturana n'abahindura mu kabandi kaho yari atuye hepfo batuye hejuru mu mpinga uri wabo Rwigara Sinapoli wabo yari impinga nini nziza ubwo rero niho dutuye mu Gikombe bo bari batuye ruguru mu Gahinga ariko rero muzehe yaje nyine aturutse ku Gikongoro abantu bo ku Gikongoro reka tubasuhuze basuhuze batubyaye umuhungu mwiza cyane bita Sawasawa TV show ceceka ni wavuka nyine ariko sibyo ko amajyambere yarageze basigaye beza ubundi baryaga ibintu bita impombo ubu basigaye wabyumvise cyose abikumbura ariko ari amashaza y'ibisate murayazi mwese niyo baryaga ibimenange twebwe twanywaga inshyushyu bitandukaniye n'amajeri amajeri byose ni bimwe amashaza n'amajeri bitandukaniye ariko iyo waryaga biriya biryo mwaranyweye icyo iyo waryaga biriya biryo kujya enda tukite mu Kinyarwanda cyiza kujya kwiherera gutyo ugiye kwituma sha watabazaga ikisi oya ntabwo muze kwitabaza kwa kundi witabaza ukoresheje amazi kwaje cyangwa ibyatsi cyangwa igisura oya
baragikoresheje igisura baragikoresha wowe wonawe nakasamo ubu natubeshye barabikoreshaga urabona kera umuco utarajya kera umuntu yajyaga muri wese nta nubwo yirindaga kujya muri wese mu bisambu hari umuntu wavuye ku gikongoro yagiye kwituma agiye kubivuga agiye kwiheha yahira ibyatsi gutya afata igiso ngo akatsi k'induga ngo karambabye ga mwana kamuriye mu kibuno uri kumwe n'umuntu ukora indirimbo ukora byinshi bigiye bitandukanye uyu musheri wa Vava Dr M kuki agiye gukora indirimbo kuki atagiye kuvura abantu bavurisha umuziki nagusiga umuziki uvura umuziki uravura hari n'undi mudogiteri haguruka ubyina ncugomera ushinzwe ndabaza kwibyina wa mudogiteri bamwita ndi kandi n'umuhanzi w'indirimbo Tom Close ariko wintegeke wabyinye iz'icyango ubwo inyamasheke azakuri umubyinire ngo jugume wariye wahaze njye kubyina ntariye se kandi twirirwanye jugumira Nzovu ngo arashonje Nzovu ko se ugiye nkubaje ibyo nagiye kukubaza ugiye gushyira mvirope hariya munda haramwishe ngo ari kumva ashonje ngo ari kumva inzara iri kumurya Vava ushobora gukundana n'umuntu mutarakora ubukwe muri guteganya gukora ubukwe ukamuha avance y'iki mukaryamana mutarakora ubukwe yego mukiza reka ta nese ubwe niki ko muzabana ntabwo bishoboka avance se y'amafaranga avance y'iki nyine ndavuga mbere yo kujya mukora ubukwe agusaba ko muryamana ubwo se ubwo bukwe bwawe ikibayeho uko byaba birangiye abikubwiye byagenda gute cyakoze yamvanye mu murenge n'iranya nandi kuyireba hari abayiziritse iwacu nagenda iyo vance nayimuha nasi ukundanye n'umuntu ukwezi kumwe cy'amezi 2 ngo vance byose ni ibiki ntabwo byashoboka reka ta Dogita ntabwo ushobora kuba ukundana n'umuntu mutarabana ngo mwake ubwati akugira ngo njye kumuca inyuma byakomeye wapi urategereza bikajya mu buryo nibyo byiza nawe ushatse ibintu bya avance cyane byica ubukwe ubukwe ntabwo mwaba muzana bukora ntabwo wamuca inyuma kirazira ababikora noneho n'icyo bababwira ababikora icyo nababwira ntabwo ari byiza ko bituma muhita muhararukana iyo rero wahararukanywe n'umuntu kugira ngo rero muzakore mariage biba ari ikibazo niyo mpamvu atari byiza kubikora mbere ni iki shere washobora kugukorera kikakubabaza ukumva ko mwatandukana nk'ikintu yakugora ukumva ntiwakihanganira ikintu yaba yakoze ni iki mvugishije ukuri ntacyo kubera ko mukunda ntacyabaho pe Vava niki shere washobora kugukorera kikakubabaza kigatuma uvuga ati turatandukanye nta mbabazi namugirira icyo ashobora gukora ni ibyo twavuganyeho nta nubwo mbimuziho nasanze ari kumwe n'undi mukobwa rimwe kabiri nahita ngenda ubwo nakumva ko ntakirimo umubonanye nawe gusa bari kumwe basohotse bari gusomana yaraye iyo si ubwa mbere uramusanganye rimwe nawe kabiri gatatu ubwo nyine uhita wigendera mugatandukana kuko ntago ubu ukigezweho da byarangiye turi kugana ku musozo Vava ari kwihuta w'ikiganiro cyacu Dr M niwe ngiye guheraho ku bantu badukurikiye ku bantu bazagukenera kubafasha nkuko bavuze ko uri muganga w'umuziki bakubona gute ese ku bushobozi bwawe uko ukora hari abafite ubushobozi bukeya hari n'abafite ubushobozi buringaniye cyangwa buri hasi bakavuga ati wenda bitewe n'uko akora ntago ubushobozi dufite ntago twajya kwa Dr M ngo dukore indirimbo kubera ko dufite ubushobozi bukeya abo bantu bafasha iki ikintu nabafasha abantu nk'abo ngabo ubundi aka kazi dukora twebwe ni serivisi bura nta giciro igira hari ushobora kuza n'urugero ukamuca n'iyo miliyoni hari uwaza ukamuca 500 bitewe n'akazi wenda wumvishe ko akora n'ubushake bifitiye ibyo bintu ndetse n'impano afite
hari n'uwaza akaba afite impano ngiye noneho nkifuza kumukorera kugira ngo ya mpano ye nyishyire ahagaragara nyizamure nzunguke nyuma. Ibyo nabyo urumva ni ibintu biba bigiye bitandukanye. So abanshaka rero bampamagara kuri 079 18 497 18 bakadukurikirana kuri Vava TV Show na Dr M Official TV. Imyaka 10 ko natangiye 2012 ubwo 2012 kugeza 2024 ni 12. Zovu 2012 rego nawutangiye. Nk'abantu bakunda akazi nk'akawe bataramenya information ngo simeze gute kubakundisha ibyo ukora cyangwa abatazi uko bimeze icyo umaze kuvana ku ki umaze kugeza ku kintu iterambere ryawe. Umuziki umaze kungeza ku bintu byinshi cyane kuko umuziki buryo ubwawo uravura. Undi nicyo kintu cya mbere. Wagiye umvura, wagiye umpa amafaranga menshi, nagiye za Uganda nkagenda nkora ibitaramo, wangejeje ku bintu byinshi nyine tu. Hari abantu ufite umanaginga? No, keretse uyu wenyine. Wafashe Vava n'umuntu ufite izina uzafashe nk'abantu bari hasi cyangwa hari n'abari hasi babuze aho bakorera umuziki wabo cyangwa babuze abantu bamanaginga, abo bantu bo bizaterwa kuko ngiye ndeba talent y'umuntu. Iyo mbonye ufite talent ntago nabura kugufasha. Nkayakana mwemereye indirimbo ntago rero nanjye mbemereye kuzabakorera video. Byose kirabikora. Byose urabikora. Uzamubwira azaba ari wari kibazo sarwanga ubufasha. Uzamubwire umwishyure aye dukora amashusho. Kavaro naye baragira. Uva. Ariko ni nabyo. Ni umugore muzima. Umugore uzi gukora, umugore uzi byose. Uzabikora kandi bizagenda neza. Bwa nyuma dusoza ni kikurira Vava. Ati Vava mukundi cyambere kurusha ibindi. Sheri wanjye mukundira kankunda, cyo ni cyambere. Icya kabiri sheri wanjye mukundira imyambarire ye. Ariko ntibimere nka biriya bya ngo joyeuse nkoroga ngeze ndaroga naroga zakundana arakwenga umusome ngo ngewe ngo nasoma umuntu ngo tuvuye mu murenge nese ngo ngewe nabwirwa n'iki kunkunda yazuvurika ngo baze akabazo ase ko wakundanaga na nyina wa Mbogo byarangiye gute? Ntabwo twe dukundana ntabwo namukunze muri ya filime yawe ya kera. Mama makwini angurira imyenda ngurira ipanaka ngurira iki bogisa bari bandoze ngurira bogisa da okay bogisa wayibonye ute reba yazamura agapira kutayibona ariko wagira ngo unyambike ubusa imbere y'umugabo wawe. Okay. Dogita abazamukenera yavuze kontakite ziwe naho bazamusanga. Vava ngurashaka ko kubyina Jugumira aze kubyina Jugumira Jugumi koresha imbaraga nambabarira aze kubyina nese babyinye wicaye Jugumira Vava turi gusoza ikiganiro cyacu n'iki wabwira abakunzi ba Vava muri rusange ndetse n'abakunzi ba Sawa muri rusange? Abakunzi banjye ndabakunda, abo kuri Sawa TV Show nabo ndabakunda cyane. Bakomeze bakoresha subscribe nizo nyungu zacu kandi kuba baturebye bubahwe. Okay, murakoze cyane Dr. M na Vava, nzabatumira ubutaha tubona ko yenda hari abantu mwafashije cyangwa hari abantu baza kuvuga ngo byagenze gutya studio yacu bihagaze gutya bimeze uko nguko. Tuzasubira ubutaha. Mwakoze cyane ku mwanya muduhaye. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ndabemera cyane dukumburana ubutaha. Ciao ciao.